ibihe byiza narone kuri wahisemo kwa na channel 250 kanizere ko umeze neza cyane aho uri hose atandukanye hanyuma mu myaka imaze kurenga 10 imakari zose mu bakunze umuziki nyarwanda buri munsi bibaza uyoboye undi mu kugira umubare muni w'abafana ndetse n'uhigundi mu kuririmba neza ndetse yewe n'uteye neza hagati ya The Ben na Meddy kuri ubu ngubu The Ben yagize icyo avuga kuri uku guhangana kwe na Meddy nubwo ariko aba bombi bakunze guhanganishwa nyine The Ben yahishuye ko mu by'ukuri uku guhangana kwadukanywe n'abafana kandi bigoye ko kwazavaho nubwo bo ubwabo babizi ko ari abavandimwe uyu munsi bijya kuba ibingibi The Ben ajya kuvuga kuri ibingibi wundi byahereye ku kuba uyu munsi nyine tariki 12 mutarama 2022 Meddy yaje gushyira agace gato k'amashusho ka video ari utwaye imodoka ari kumva indirimbo nshyashya iheruka kujya hanze The Ben yagaragayemo indirimbo ya Rema umugande kazi indirimbo bise This is Love Meddy rero yatunguranye asangiza abamukurikira amashusho ari kuva indirimbo maze bishimisha benshi aya mashusho rero yakiranywe amarangamutima n'abakunzi b'abahanzi bishimiye kubona bashyigikirana nyamara benshi babafata nk'aho bahora bahanganye nk'uwitwa Guy yagize ati iki nicyo tubuze iwacu Burundi nta rukundo nk'uru bagirana uwitwa Jadokan nk'uko abyita kuri Instagram yagize ati munyeretse ko byibuza muri abanyarwanda nyabo nta rwango rwose uwise Jesus Bazek we yagize ati aha niho dutandukanye n'abanyatanzania ati nta makimbirane reka dufata n'ibiganza tuzakora byiza biruta ibyabo nyuma y'ibingibi rero cy'amakuru igihe nibo bagane na The Ben bamubaza nyine uburyo byagenze n'uburyo byakiriye The Ben abwira igihe ko yishimiye ko na Meddy amushyigikira yungamo ko n'ubusanzwe nta rwango ruri hagati yabo uyu muhanzi yagize ati guhangana byazanywe n'abafana ariko twe turabavandimwe ati kwa Meddy ahari binera imbaraga zo gukora cyane kandi nawe akenshi ambwira ko iyo ndi gukora bimuha umuhate wo gukora cyane The Ben yavuze ko abafana bafata nk'abahanganye nabo atabarenganya niba koko ariko babibona yongera ku kibi ari uko byakwangiza ubuvandimwe bwabo yongeye ko kandi bigoye gukura ikintu mu mitwe y'abafana bamaze imyaka irenga 10 barishizemo cyangwa se ariko bagifata ikindi ahamya ko ari bimwe mu biryoshya nanone ku rundi ruhande imyidagaduro mu gihe ntacyo byangiza mu mubano waba bombi aba basore bamaze imyaka irenga nyine 10 bahanganye mu maso y'abafana aba bahanzi The Ben na Meddy ni bamwe mu bahanzi imyaka irenga 10 bari ku isonga ry'umuziki wo mu Rwanda cyane cyane mu njyana R&B ni n'abambere kandi mu bagira umubare muni w'abafana bakunda indirimbo zabo amajwi yabo ni bo basore kandi bari mu bakunzwe cyane n'abakobwa mu Rwanda ndetse no hanze bari kubureba abahanzi mu Rwanda nyine cyangwa se abahanzi muri East Africa nyine ni hejo zumva ku ntondo bavuga ko ari bo bahungu bakunzwe kandi ugasanga nyine ni Meddy na The Ben ntibasigana nabo kandi nyine ndumunda kenshi usanga no hanze rero bantu bazi kuvuga umuziki wo mu Rwanda simply ubushatse kuvuga Meddy na The Ben bitewe n'uburyo abantu benshi bagiye babona bahuza ibintu byinshi benshi n'umudiri babita ko ari impanga bite n'ibindi bintu bagiye bahuza nko muri 2010 aba bagiye rimwe muri leta zimwe za Amerika murabyibuka batangira ubuzima bushya ariko ibyo guhanga ntibyasigaye inyuma mu mitima y'abakunzi babo bakomeje yumva yuko n'ubundi bagihanganye abakunzi babo bombi bahoraga babahanze amaso bategereje ko bazagaruka bakongera gutaramana nabo amaso ku yandi gusa ariko byatwegiye kinini cyane The Ben abare wa mbere ubanza kuzaho yaje yitabiriye igitaramo cya East African Party cyabaye ku wa mbere mutarama 2017 icyo gihe The Ben yaje mu Rwanda turutse Kampala muri Uganda agera i Kigali ku itariki 2017 maze yakirwa n'imbaga y'abakunzi be n'itangazamakuru kuro The Ben yakibona ubwinshi bw'abafana be nabo mu muryango we baje kumwakira icyo giye kwihangana byaranze birangararira na Meddy nawe kandi nuko byagenze kuko yageze ku kibuga cy'indege cya Kigali ahagana saa 10 z'igicamunsi cyo kuwa gatandatu hari ku itariki 2017 aho yari yatumiye mu gitaramo gikomeye cya Music Beer Fest cyabaye itariki 2 nzeri uwo mwaka uretse kuba mu muziki aba basore bagereranywa kumva indirimbo nziza kumva video kureba video nziza n'ibindi byinshi cyane bakunze no kugereranywa na hanze y'umuziki ku buzima busanzwe ubwo bose bagaruka nko mu Rwanda mu myaka mike ishize murabyibukana batangiye kuvuga uti ninde wabaye mwiza kurusha undi ninde w'iboga ari kurusha undi nyine abantu kugereranya The Ben na Meddy n'ibintu bidasho ora gushira ni ibintu nyina wa mugani abantu bishyizemo iyi myaka 10 yose ku buryo kuvuga ngo ubibakuyemo bitakunda uretse nibyo ngibyo no muri iki gimakani zose hibazwa ati se ari Meddy na The Ben ni ndufite umukunzi mwiza nyirango murabizi ko nimba ari n'izindi
inkuru zimaze zivugwa cyane n'izibijyanye n'inkundo zaba bombi yaba kuri The Ben na Pamela ndetse na Meddy na Mimi. Kuri Meddy ni umuntu bitafashe n'igihe kinini cyo kugaruka mu Rwanda akaterekana umukunzi we Mimi. Meddy agera mu Rwanda yaje yitwaje Mimi rwose mukobwa yihebeye ndetse anahamya ko biteguye kurushinga nk'uko baherutse no kubyemeza mu minsi ishize ubwo yamwambikaga imeta. Murabyuka hari kuwa gatanu ari nijoro umwaka ushize ku itariki 19 Ukuboza nibwo Meddy yasabye uyu mukobwa ukomoka muri Ethiopia ko yazamubera umugore hari mu biro by'isabukuru y'amavuko ya Mimi. Ku mbuga nkoranyambaga icyo gihe hakwirakwiye amashusho uyu musore aca bugufi ashyira ivi hasi agasaba uyu mukobwa ko yazamubera umugore undi nawe nta kuzuyaza ahita yikiriza ategura urutoki Meddy nawe ashyiraho impeta. Kuva muri Kanama 2017 nibwo ubundi byari byaratangiye kumenyekana cyane ko Meddy akundana n'uyu mukobwa ndetse ahantu hose bajyaga babaga bari kumwe agatoki ku kandi. 2018 kandi Kanama Mimi kwimanganya byaranze amaze asuka hanze amarangamutima yifuriza Meddy isabukuru nziza yandika amagambo meza y'urukundo. Si ibyo gusa kuko na nyuma undi mwaka wakomeje 2019 nabwo kurana ibiseri ya Meddy nabwo yongeye kuvuga amagambo meza na koko Mimi yakomeje kugenderekana ko ari mu rukundo ruzira umuze na Meddy. Ni urukundo rwa bombi rwakomeje kugenda rufata indi ntera kugeza naho 2018 Meddy yagiye kwerekana mu muryango we uyu mukobwa. Icyo gihe ariko wabanje guca ku ivuko ry'umukobwa muri Ethiopia Meddy aramutsa abo kwa sebukwe ubwo yari yitabiriye igitaramo cya East African Party murabyibuka 2019 nabwo Meddy nibwo yaje kutwereka uyu mukobwa nako yaje kwereka abanyarwanda uyu mukobwa anamwereka n'umuryango we nyine ko ari we mukobwa yihebeye kuri The Ben nawe kugeza ubu ngubu ntabwo bikiri ibanga iby'urukundo rwe na Pamela. Murabyibuka ko bijya gutangira byatangiye The Ben avuga yuko ngo ari sister undi nayo ngo ni umufamili ni cousin you know ahantu hose bose murakundana ati wapi ni umushuti bisanzwe sometimes ni sister ni cousin ariko kugeza ubu ngubu ntabwo bikiri ibanga ibya The Ben na Pamela iby'urukundo rwabo kuko bombe basigaye bagaragaza ko nta kabuza bari mu rukundo rudafunze. Nk'uko gatandatu ejo bundi ku itariki 9 Mutarama ubwo Mugisha Benjamin uyizwi nka The Ben mu muziki zizaga isabukuru y'imyaka 33 ibirori bice by'abantu bake nk'uko byanditswe mu itangazamakuru yakoze byitabiriwe n'abantu bake mu nshuti ze za hafi zirimo ubukeza Pamela na sister we ndetse n'abandi. Kuri uwo munsi ubwo The Ben yakoze isabukuru Pamela yanditse amagambo yatumye nyine benshi bakomeza kuvuga kubera urukundo rwa bombi yifashe indirimbo y'umuhanzi yitwa Roho yanjye maze ashyira agace gato k'indirimbo The Ben abagira ati mpa ikiganza duseka niwe wahize bose nkubona mu marembo nk'imanganya. Pamela kandi yakomeje gushiraho n'ibindi bintu byinshi bitandukanye yifuriza uyu mukunzi we isabukuru nziza y'amavuko ndetse anavuga ati The Ben ndi umufana. Ubutumwa bwakurikiwe n'andi mashusho kandi arimo umuntu uri kuvuga ngo isabukuru nziza. Si byo gusa kuko na The Ben nyuma kuri icyo kirori ni nyine yafashe aka video gato k'amasegonda makeya agashyira kuri Instagram story yiwe kariho agace gato k'indirimbo ari kumwe na Rema indirimbo bise This is Love. Agace gato nyine avuga ati This is Love and whatever sinzi kuririmba ahamya nyine iby'urukundo rwaba bombi. Abantu bose babona ko nyine bitari byabintu bavugaga ngo bashobora kuba bakundana ahubwo barakundana ahubwo akavuga ko hanashize umwaka bari mu rukundo. Iby'urukundo rwaba ngaha byatangiye bahakana byaje gushimangirwa n'amafoto ya bombi yakomeje kugenda asakazwa ku mbuga nkoranyambaga bugacyakagaragara ifoto n'iyi bugacyakagaragaye n'iyi ariko nyine babazwa bati nidukundana se ni inshuti bisanzwe gusa ubu byo byaranze byagiye hanze byose wa mugani. Iby'urukundo rwa bombi rero still nubwo Meddy na The Ben babagereranya ku ndirimbo mu kuririmba video nziza iki n'iki n'ubu ngubu ku bakunzi nabwo baribaza ati se ninde mukungu ufite umukobwa mwiza hagati ya Meddy na The Ben cyangwa se uretse n'ibyo nihe couple imaging bitewe n'ubufana ubona wariwe mwiza cyangwa se utanagendeye ku gufana kwawe wanasanga ubona ubudafana ariwe ufite couple nziza nta wamenya. Nyuma rero y'imyaka 10 imaze kurenga impakari zose mu bakunzi b'umuziki nyarwanda buri munsi yibazwa uyoboye undi mu kugira umubare munini w'abafana ndetse n'uwiga undi mu kuririmba neza hagati ya Meddy na The Ben nyine wumva ko ari bamukiye mu ruhande rumwe cyangwa se urundi. The Ben yatangaje ko yishimiye kubona none Meddy amushyigikira yungamo ko n'ubusanzwe ntarwa ngo ruri hagati yabo avuga ko ari byazanywe n'abafana kandi batapfa kubivanamo ako kanya. Uyu The Ben yavuze ko abafana babafata nk'abahanganye nabo atabarenganye niba koko ariko babibona yongeraho kukiba ari uko byakwangiza ubuvandimwe bwabo kandi ko n'ubundi no mu gihe biryoshya imyidagaduro mu gihe ntacyo byangiza ku mubano wabo nabyo ntari ibi. Ndagushimiye cyane nitwa nikwingabiye iyi ni channel 250 kora subscribe kugira ngo ujye ubasha kubona byinshi bitandukanye tukugezaho ku myidagaduro. Ufite ikibazo igitekerezo cyangwa se n'inyunganizi nabyo ubidusigire muri comment. Ibihe byiza.